nshaka kubabwira ngo umugambi w'Imana ntuyo bakubavuganye n'Imana. Umuntu wese uri aha ngaha apfa kuba yaravuganye n'Imana. Abantu baratubeshye, abantu badukujeho ibintu batubwiye byarabananiye, bagiye batubwira ibintu birabananira. Hari umuntu umwe ngo azajya ampa internet ya buri kwezi, yarapfuye ejo bundi atari yayimpa n'umwaka. Abantu bagiye badusezeranya ibintu biranga, ariko umugambi w'Imana ntuyoba kubavuganye n'Imana. Ndagira ngo mbatangarize ko, ndagira ngo mbabwire ikintu gituma umugambi w'Imana utayoba. Ndababwira nka bitatu nirukanga. Ikintu cya mbere gituma umugambi w'Imana utayoba, Imana si umuntu. Muhagarare kwako gusa kavuga ngo impamvu umugambi w'Imana utayoba, Imana si iki? Si umuntu. Bantu barabeshya, mwaritse aravuze ngo Imana si umuntu ngo ibeshe, si n'umwana w'umuntu ngo yicu. Ibyo yavuze se neza kuri Imana ntacyo biraza kubatwara, ntacyo ntakibasha kurogoya imigambi yawe. Mana urakomeye, uyu mubiri wanjye numa kubora, nzareba Imana mfite undi. Umve uguma aho ngaho, wakoze cyane. Ntakibasha, haleluya, ntacyakitanga umugambi w'Imana, ihora iteka iwubereye maso. Ku manywa iy'ubuyobozi inkingi y'igicu, nijoro iy'ubuyobozi y'umuriro. Ntacyakitanga umugambi w'Imana. Impamvu umugambi w'Imana utayoba, Imana si umuntu. Akomukandike si iki? Iruta so, iruta mama wawe, iruta umukoresha, iruta umushumba, iri hejuru. Haleluya. Icya kabiri, ntipfa. Imana ntipfa. Abantu barapfa, mugambi igufiteho, ntugire ubwoba, ntizafite ariyasoza icyo yavuze. Ntigirete ntipfa. Gatatu, ntitorwa. Ko wenda ngo ugire ubwoba ngo manda yayo ngo izarangira ngo inzu ya mwitari yayimpa. Umuntu aherutse kumbwira atarika wahereye uvuga ukiba mu bukode, umaze gukodesha amazu umunani, urabona ukuntu ibibanza byo muri Kigali bisigaye bihenda, ubwo kurabona azatura i Kigali. Arambwira ngo mbwira icyo ushingiraho, uvuga ko Imana izaguha inzu muri Kigali. Ndamubwira nicyo nshingiraho, nuko Imana ibibanza byose yabyibarujeho. Amazu yose yo muri Kigali abaruye ku Mana, ubutaka bwose bwo muri Kigali Imana yabwibarujeho. Wigira ubwoba ngo bizanyura he, byose biyibaruyeho. Abagore bose bayibaruyeho, abana bose yabibarujeho, imodoka zose yazibarujeho. Nta bwoba dufite, umugambi wayo ntuyoba. Nimuvuge ngo amen, nimunyikirize ngo amen. Abantu bose Imana ifiteho umugambi bagira ibintu bibaranga. Urabyumvise? Abantu bose Imana ifiteho umugambi bagira ibintu bibaranga. Bibabwira ye kuvuga ibintu biranga umuntu n'umugambi w'Imana. Icyo ndajya mvuka abona kitakuriho, umenya ko uri mu wundi mugambi. Ntabwo waba uri mu mugambi w'Imana ngo umere nk'abandi. Umuntu wese Imana ifiteho umugambi, ikintu cya mbere kimuranga, icyo urubona kitarakubayeho ujye gusenga kikubeho. Ikintu cya mbere kiranga umuntu Imana ifiteho umugambi, ararwanywa ariko ntatsindwa. Umuntu Imana ifiteho umugambi ararwanywa ariko ntagira ate ntatsindwa. Nje kuvugana n'umuntu mu iteraniro wari uri kumva ngo agiye kubivamo, biriya bintu uri guhura nabyo ni ibimenyetso bigaragaza ko Imana igufiteho umugambi. Umuntu wese Imana ifiteho umugambi ararwanywa ariko ntagira ate ntatsindwa, haneshwa. Niba utabona abantu bakurwanya, ese uba hehe ubundi? Ubwo abantu baba batakurwanya ni hehe? Kugira ngo abantu ngo birirwa bamvuga ntabwo bizasohora tutakuvuze. Hagarara. Ikintu kigaragaza ko umuntu ari mu mugambi w'Imana ararwanywa ariko ntagira ate. Mwebwe muvuga ba Dawidi, muvuga ba Mose, bariya ni abahungu barwanya urugamba ariko umugambi w'Imana urangira abayoboye, urangira amazina yabo abaye ibirangirire. Ndagira ngo utangarize ko niba Imana igufiteho umugambi, uzahura n'intambara mu kazi bazakurwanya no mu itorero. Aha harimo abantu baza hano bazi ngo baje mu ijuru. Hano haba abantu, ntabwo haba abamarayika.
narinje ngo nziko ngo ariho nje kuruhukira uzaruha kugezeyo hano ntago baza kuharuhukira ko naje ngo nziko ngo batagira amagambo nibo ba mbere bazi kuvuga azakuvuga ahubwo wumirwe maze ngo basigaye banaroga ariko se hano ndavuga iri hariyo yo dusengera dusigaye dufite abantu baroga baba mu nzu y'Imana basambana baba mu nzu y'Imana none naraye ntanga ese ikinyamakuru naraye mbonye ngo nabatinganye baraje ibi daimoni Imana ibidusorere mu rusengero umuntu wese Imana ifiteho umugambi ararwanywa ariko ntagira ate agiye mwana duhagaze hano kavuga kuti nange wampagarika hano ari kurebye vita twarwaye kugira ngo duhagarare hanga ko twabanje kurwanywara aragiye umushumba yigeza ntumira arambira ngo dushaka kuzaza kutuganiza ijambo ry'Imana twahuriye ahantu mu giterane aravuga ati mbega umuvuga butumwa araza abwira umushumba mukuru avuga ati amuvuga butumwa nabonye nshaka ko tuzatumira ati nta kibazo umutumire cyo gihe imyenda yari ishaje ari ikibazo bamanika amaranse vuba batumira amakorali umushumba ntumye niwe warunze umukuru ntago yaranze ngeze ku maremu sa materaniro yatangiye mbwira umudiyakoni ntigende ubwira umushumba ko umushyitsi batumiye yaje umudiyakoni arandeye bareba inkweto aravuga ati hari umushyitsi twatumiye ujye uvuga ubutumwa kuri radiyo niwe dutegereje nti ni njyewe ati witwa nde twitwa Sengera nka Boniface ati hoya rekana ndewe umushumba gutumiye aza kurebe umushumba araza aravuga ati mukozi w'Imana ati karibu ndinjira kuva hariya kugera hano nari nabize icyuya niki cyambizaga icyuya natambuka mu Kristo akavuga ngo Yesu ngo ukwaje ngo se ngo uyu ni umushumba yatumiye ngo Yesu umwami hako byoroshye tubanza guca mu rugamba ntugire ngo uzahindurirwa izina utanyuze mu bintu birwanya izina ryawe hako bishoboka umuntu wese Imana ifiteho umugambi ikintu cyambere kimuranga ararwanywa ariko ntagira ate tsindwa tangira uri mu rugamba ariko bikarangira izina ryawe risizwe hejuru umuntu wese Imana ifiteho umugambi agira ibintu bimuranga icyo nicyo cyambere icyakabiri kiranga umuntu uri mu mugambi w'Imana yigishwa nayo iramwigisha hago leta yakubona mu buhanga ngo kureke wa Bruce ukajya kwiga hago Imana abe gufiteho umugambi rero ngo ibure ko kwigisha irakwigisha ko muri kuranga bari mu ishuri mwige ugomba kwiga Imana igira ibigo bine bingahe igira ibigo bine igira ikigo cy'abiga babayo igira ikigo cy'abiga bataha igira ikigo cy'abiga kumanywa ikagira n'ikigo cy'abiga nijoro buri wese uhanga afite ikigo yigamo mu ibyo bine mvuze kandi Imana ni umuhanga ikwigishiriza mu kigo ushaka bitewe naho izagukoresha ministeri y'uburezi yarebye ubona abantu ba bashaka kwiga bose iroroshya ishyiraho ijoro ishyiraho amanywa ishyiraho abiga babayo ishyiraho igabata kugira ngo abantu bose bige none Imana ninjije nizasigara inyuma igakoresha abantu babaswa batize kwikwigishara kwigushakira profeserira ibi bigo rero aho nabonye bitandukaniye n'ibigo bya leta byino ibigo by'Imana icyo nabonye bitandukaniyeho n'ibyino Imana mu bigo byayo byose itwambika iniforume imwe idatuma abantu bamenya ko tubayo kagukubita mu gitenge utaha mu gahenereze firi uranyumvise Imana ikwambika iniforume ituma batamenya niba ukodesha ikwambika iniforume ituma batamenya niba uri umupfakazi ariko mwambaye iniforume ariko muri mwishu ko ariko umuntu afinga ikoti ukagira ngo ahembwe nk'ibihumbi nka 500 biri he ko Imana yaguhisha mu ikoti ariko irabahisha mu akagira Imana uziko iyi Imana igufiteho umugambi nari mvuze ngo irakwigisha ibi bigo byose ari ikigo cy'abiga babayo ari ikigo cy'abiga bataha ari ikigo cy'abiga kumanywa ari ikigo cy'abiga nijoro icyo bitandukaniyeho uziko natangaye abanyeshuri bose biga babayo muri enterina babujijwe gusurwa uri munsi basurwa rimwe mu gihembwe nubona abantu batagusura ryo abanyamatiko uri mu gihembwe kidasurwa profeseri yagusize ahantu ugomba kuba uturije kwingo abantu ngo dusengana ngo wagira ngo ntibazi yomba ntago tuhazi uri muri enterina buretse tuzaba tuza wowe buri tonde guko batansura urabicaza heza urabaha iki buri ishuri ry'Imana imyaka 120 yize 40 kwa farao yiga 40 mu butayu yiga 40 kwa yetiro 120 ariko imyaka 2 maze utabyara waciye ibiti namabuye ufite imyaka 27 ko ngo wabuze umugabo use wari wiga iki wowe uri materineri wowe Mose yarize agera ku rwego Imana imureba iravuga ngo uyu muntu amashuri arayasoje ndabona yakora yahuye intama za sebukwe yetiro ari ku musozi wihorewe ngo ijwi riramuhamagara riramubwira ngo Mose peturi inkweto numvise gutaka ku bwoko bwanjye Mose abwira Imana ati Imana none bigende bite iramubwira ngo ni wowe uzazana Abisirayeli
wasabwira imana ati aho ngaho nawe uvuze bidashoboka nahunze farao namba ipatari cyitse ni ngiye uzabazana niki kigaragaza ko ari ngiye uzabazana nahubwira ngo nokurangije kwiga mose arangije abwira imana ati farao ura mose zaje imbere ya farao umubwira ngo urantumye wowe ntumuze mana ibwira mose ati rega warize bihagije mose abwira imana ngo bigaragaza ko nize mpereze ikimenyeso hakimwe nahubwira ati singutindira ufite iki ati mfite inkoni ati irambike hasi ngo arambitse inkoni hasi ihinduka inzoka yagura umutwe mana ibwira mose ati ngaho yifate mose ati wowe wafata inzoka uri kuyireba urangije ishuri fata abona inzoka yeguye umutwe mose abwira imana ati mbabari inzoka itandira aha ngaha ati yifate nugera imbere ya farao uzayirambika ibinzoka kandi azamenya ko ari ngiyewe ugutumye mose abwira imana ati ariko mana wankijije inzoka ko iga fata mose ngo aratusha koze kumurizo wa yanzoka ihinduka inkoni none aho wayiguha akabwira ati jya hano bavuga utaho bampereye bagira ngo sensenga aka ngaka ugafite mu uyu mujyi wa Kigali ntaho utajya havuga uti ndabereka nanjye ukampa yumve ko bavuga ntaho utajya iramubwira ngo nugera imbere ya farao ukayirambika izahinduka inzoka wasabwira imana ati farao uriya nanjye ndamuzi nayo n'umuhatari nawe ashobora kuba afite ibindi bijya kusa nayo wampaye kandi kamenyetso kamwe tukaba tubiri atishyira ikiganza mu gatuza agira atya imana ati kuramo ngo akuramo asanga cyabaye ibibembe cyaboze wasabwira imana ati mana ngira ibintu by'amagambo no gutinda kigira kizima ngenda mbabari ukigira kizima ati subizamo ashyiramo kuramo ngo akuramo asanga cyabaye kizima ati wagenda wasabwira imana ati mana wambabari ukanyongera kandi kamwe iyo umuntu ari mu mugambi w'imana avugana n'imana wanyongeye kandi kamwe tukaba dutatu nibura ko ndahita ngenda mose yasabye ikintu abantu batajya bamenya uziko mose yantangaje icya gatatu yasabye imana yabwiye imana ngo nabonye uhindura inkoni inzoka mbona uhindura ikiganza ibibembe icya gatatu ngusabye babarira umbwire witwa nde urinde wowe utunga imfubye Kigali witwa nde kutugaburira tutagira akazi witwa nde kwabana bacu bize urinde wewe waduhereye abagore Kigali witwa nde ngira izina ryawe urinde ufite abantu basenda imana ariko batayizi utababwira ngo bakubwire imana ngo bamenye ibyo bavuga ubundi mubona imana imeze ite imana ibatungiye Kigali murebye uburyo mwaje namwe kibazo nuko nta mafoto mugira wakwerekana ifoto yawe mu myaka nk'itanu ishize ko ari warahombanye imana yaguhombanwe ikakujya buriya mujya mubona imana imeze gute arabwira ngo mbabarira umbwire witwa nde we mubwira amazina yayo irabwira ngo uzabwira farao uzamubwira ngo nitwa ndiho uzamubwira ngo ndiwe ndiwe natabyumva uzamubwira ngo nitwa imana ishobora bingahe uzamubwira ngo nshobora byose mbega mwigisha wacu we ashobora byose mose abwira imana ati mana iryo zina riranyemeje ndagiye ariko nyongera kandi kamwe tube nka tune nibura umva icyo mose yasabye cyane ejeje yabwiye imana ngo cyakane ngusabye nkeneye umufasha mw'ubu butayu uriya buri wese akeneye umufasha mu butayu hari ibyo udashoboye abandi bashoboye wiba mu buzima utagira umufasha mu butayu imana ibwira mose ngo nkwemereye aroni mwene nyoko muzahurira mu butayu mose abwira imana ati kumpaye aroni binejeje umutima wanjye kubera ko aroni azi kuvuga ariko nyenda didimanga imana iguhuze n'ufite icyo akurusha uri ikirage ushaka ikindi kiragise imana iguhuze na aroni mose abwira imana arayibwira ngo kuba ari aroni umpaye aha ndagiye mose ngo ageze mu butayu asanga aroni mu gihe kinini batari baherukanye mose abwira aroni ati imana irantumye aroni ati baguhize imyaka irenga mirongo ingahe barakubuze imana igutumye muhuriye he ati twari kumwe nayo ku musozi nari maze iminsi ni muri training yari kunyigisha ati none irambwe ngo tujye kuzana bene wacu niko kubwiye ati niko imbwiye atuzikoraho mose abwira aroni ati wiri umperutse kera ubu none aha tuvugana iyi nkoni ifite nyirambitse hano wakumirwa aroni ati ariko nawe uri igitangaza habikize ati tugene fita akantu mabona tuba mu uyu mujyi ntabwoba fita akantu hari ibintu imana yatubwiye hari ibintu imana yaduhaye hari ibintu imana yadusezeranije haramubwira ngo fita akantu ku musozi wihore hari akantu imana yambwiye arambwira ati inkoni fita nyirambitse hano wakumirwa arabona ati ngaho irambika ati hoya turayirambika tugezeyo aho ngo barikwega barazamuka mabona dutarasinyamirambo ntabwoba dufite hari aho twavuganiye n'imana mugambi w'imana ni mwiza ku buzima bwacu bageze imbere ya farao basanga farao ni farao mose kuko yarazi byavuganye n'imana abwira farao amubwira ati urabare kuri aba batahe cyangwa ntago bataha
farao murebye ati we siwe bahize bakakubura mose ati bande bampize ati wasize wisha abantu ino hangaha mose atumerutse kera urabarekura cyangwa barekura farao ati ntabo ndekura umva icyo umufasha mara mu butayo mose yegera aroni amubwira ati aroni umusaza uri kubona umva ibyo mvuga aroni ati kwambwiye ko ufite akantu hakakomyeho nkareba na haleluya mose ngo arangije afata ya nkoni imbere ya farao akubita hasi akubise hasi yegura umutwe w'inzoka aroni abwira mose ati sha nakwemeye kabisa grand frère yewe we ibwira imurye aho yahereye adukinisha nagira ngo imana ntiyavuganye natwe sha myaka 140 ingaha dutesha umutwe ibwira imwereke noneho se hehe mugambi imana ntuyoba farao ngo arayireba araseka abwira mose ati umuswa fita abapfumu yani nayambure ibi bajya babikora wahamagara abapfumu bazana inkoni bakubise hasi nazo zibinzoka hano hanze dufite abantu bavuga imana zindi zisani iyo bavuga uba wumva ariyo bavuga barabamaraho ibintu uye maso umenye yavuganye namwe mwikiruka mu bibonetse byose hano hanze hari abahanuzi b'ibinyoma bahanura kumva n'ibyo kumva birasa murasaba kumenya ko imana yavuganye namwe maze ngo bakubita inzoka hasi zose zegura imitwe Aroni abwira Mose ati baratwica baratudihira hano umbeshya ngo ni imana yavuganye nawe ko zose zibaye inzoka ko batwishe Mose wari umugambi w'Imana asubiza amaso aho yavuganiye n'Imana abwira Imana ati Imana urabyemeye ko dukubitirwa aha ngaha Imana tubaye iki ati wese umbaye iki niko kubona ko zose zibaye inzoka ati tumbira inzoka yawe ngo arayireba ahuje nayo amaso ngo izamuka mu zindi yegura umutwe irazimira Imana igira ibintu imira Imana igira ibintu itegeka Imana igira ibintu ikubita hasi ntirazimira imira amagambo imira ubupfumu imira ubukonikoni imira uburwayi irazimira haleluya Mose na Aroni n'abapfumu bahagaze aho barumirwa Aroni abwira Mose ati sha aturi mu mugambi w'Imana Imana ibwira Mose ati fata inkoni yawe ngo arayegera ngo arayifata ayifashe Imana ibwira ngo kuyifashe ni kufasha abapfumu bose bo muri Egiputa kufasha abarozi bose ni kufasha abakurwanya arayifata amaze kuyifata Imana ibwira Mose ati tayari bigiye kugaragara ko wize wigishijwe nanjye akazi karatangiye maze farao aravuga ati mufate uriya mugabo mujye kumufunga bagiye gufata Mose Mose abwira Imana ati ko bamfashe aramubwira ngo ufite iki ati fite inkoni tugenda kubite kuruzi nkwereke ngo arajya kubita kuruzi rwanira kubise gutya amazi yose ahinduka amaraso farao agiye gukara basanga amazi yabaye amaraso aravuga ati nibiki byabaye mu iki gihugu ntibamenya ko abantu bari mu mugambi w'Imana bashaka gutaha Imana igufiteho umugambi irakwigisha kandi nawe ukabikigisha cyangwa wigisha abandi farao aravuga ngo nimudushakire Mose baduha amazi babonye amazi yo kunywa amaze gukaraba bajya gufata Mose Mose abwira Imana ati ko baje kumfata kandi Imana ngo atari kufite icyo afite inkoni atusubira kuruzi nkwereke ngo barambuye hejuru y'amazi hazamuka ikintu cyitwa ibikeri ibikeri ibito ibinini bijya ku murongo Mose arambura inkoni hejuru y'ibikeri aravuga ati mujye mu gihugu cyose no kwa farao mujyeyo muhogere muvuge ko abisirayeli bashaka gutaha ibikeri birazamuka bikora defilisi irashira farao arangije arahamagara ati mubwire Mose azadukize ibikeri batahe ngo Mose ngo ahageze ategeka ko batwika ngo baratwika bara umuntu ukushira mu gihugu farao kodi iragaruka bagiye gufata Mose Mose abwira Imana ati ko baje kumfata tufite iki ati fite inkoni ati genda mu mukungu nkwereke ngo yakubise mu mukungu hazamutse inda mwe ntimuzi inda inda ikubuza pozisiyo wicaye mu bantu inda mwe nimwarwaye inda inda yo inda hari umuhanga wavuze ngo inda yo mu gitenge habwa iryana nk'iyo mu ipataro iyo mu ipataro uyifatira ahantu kayihonyora ariko iyo mu gitenge ubigosora byose ntumenya hehe inda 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 zari y'abanyegiputa na farao ziramurya bagera ku rwego bahamagara Mose bati kigwaho n'inda nidukira inda muzataha ndataruka icya gatanu icya gatandatu icya karindwi icya munani bigeze ku cyago cya cyenda urumva Mose yaramaze gusaza yaramaze kurambirwa ariko uri mu mugambi w'Imana hari uri kubona bimeze nk'aho bitangiye kwanga ni hari n'Imana ibigiye gukora aho ngaho uri kubona byanze naho ngaho ni Imana igiye gukora Mose abwira Imana atari ko mana we ko bikomeye Imana abwira ngo habaye iki nabwira ngo ndananiwe nabwira ngo hasigaye kimwe hasigaye kimwe nabwira ngo genda ubwira abisirayeli bafata umwana w'intama cyangwa umwana w'ihene bamubage amaraso bayasige ku nkomanizo zinzu z'imiryango zabo nijoro yewe ndaza kunyuraho umve ko ndisubiye muhaye nabwira ngo kandi ubwira abisirayeli izo nyama zizo ntama cyangwa zizo hene bazirye bazirye zokeje bazirishe imboga zisharira yari imibabaro ya pasika imubwira ikintu cyantangaje arambwira ngo ubwira abisirayeli barye umutwe w'iyo ntama
barye igihimba cy'iyo ntama barye n'ibinono by'iyo ntama yari wabwira ngo barye Kristo wese batagize icyo bajugunye ufite abantu bariye Kristo barye umutwe ntibarye amatwi abo ntibumva mu itorero ufite abantu bariye Kristo ntibarye amaso ntiberekwe byo abandi babona ntibabibona ufite abantu bariye Kristo ntibarye amazuru ukwirwa bariye ngo uriya muntu bari mwiza ariko afite amazuru manini manini saya wavamo ji ibintu mwazanye iyo umuntu yari iyi ntama mu gicuko cyanyo ngo marayika cao abisirayeli bari mu mugambi w'Imana Imana isoza icyo yavuganye nabo barataha narivuze ngo iyo umuntu ari mu mugambi w'Imana yigishwa Hallelujah. Kade niba hari ikintu nabonye niba hari professeur nabonye uze kwigisha ni Imana ngo bariza wararangije yakuzanira isomo kongera ugatangira kandi Imana ija kukwigisha bose ni mwiza none abantu bafite ama diplome ndongora mugore wanjye ngo yarize tubanye imyaka 12 nta nahana arakora n'umushahara w'ibihumbi 5 ambwiye ati uku kwezi nahema ntaweze ariko ndebera Imana ikwigishika gutungira ikigari diplome kayibika karyukabaho kakubwira ngo ugiye amashuri nakwigishije nzaya gutungisha kandi ubeho nimwemere uko Imana ikwigisha ibifite umugambi byizakugezaho nimuvuga ngo amen icyagatatu kirango umuntu w'umugambi w'Imana yigishwa ko mutavuga ni cyakabiri yigishwa nayo icyagatatu kirango umuntu uri mu mugambi w'Imana aratungurana gutungurana muri kubyumva umuntu Imana ifiteho umugambi aratungurana ibintu bye byose ni surprise mu kazi aratungurana agura imodoka atunguranye yambara neza atunguranye ava mu bukode atunguranye ndakwifuriza kuguma mu mugambi w'Imana umuntu wese Imana ifiteho umugambi ibintu bye biratungurana bigira bite biratu narabibabwiye ibatari kuwa katatu ni kuwa kane 2004 natiri umuntu ifataro ndabwira nti zifataro abantu kuri paruwase haramwe ndagira gutiza tujyane nze kumva ijambo uraza kuvuga wambaye ipataro yanjye ntago nza kubitindaho iyo ni story ndende 2018 banumira kuri televiziyo kujya gutanga ikiganiro ku nshuro ya 2026 cyangwa 2025 kwibuka genocide yakorewe abatutsi mu kiganiro cyihumure ndebye muri costume ngira mbona nta silver nta bara ryivuririmo njya gukodesha ikote mu bageni ikote ryiza ndajyana kuri televiziyo ngura umudari wo kwibuka ku nshuro ya 2026 ntekereza ngeze muri studio munyamakuru wanyakiriye arambwira ati mwagutse mwamaze iminsi baza hano gutanga ikiganiro niwe uje wambaye neza nimurakoze cyane turangije ikiganiro arambwira ngo nta muntu waje wambaye atyo watahana moto cyangwa gutwara n'imodoka ukambwira aho nkugeza ngeza kwa Rubangura angejeje kwa Rubangura ndibugana ku gicupa giteretse ahantu kwa Rubangura cyakoka nkura n'umuntu twabanye muri 2004 nacuruzaga ibisheke wacuruza inkoko ankubise amaso aramenya nge sinamumenya kubera imyaka yari ishize no kubera ko umunyamakuru nawe yarambwiye ko ngiye waje wambaye neza urumva mu mugi kwa Rubangura natambukaga ntikoraho nk'umuntu wambaye neza aya mugi natambukaga ntikora wa muntu tujye gukubitana ndebye aramenya ashaho kuzanwa ndamutse ariko arebye uburyo ndi kwitwara aratinya ashaho atandamukije ageze inyuma aravuga ati ariko si Boniface n'abaciye aho naramukije arongera aranzenguruka bona turutse kandi imbere tujye guhura ndamwikanga ahita yitambika mu nzira arambwira ngo mwanyemerera nkabaramutse ntituramutse no gutungurana ntituramutse abaraturamukije aravuga ati murambo bari nshobora kuba nibeshye niba ntibeshye rwose nabangize umugisha none se mu byukuri ni mwebwe ntitwebwe no gutungurana ntitwebwe arambwira ngo uri Boniface ntiyego wicyango guyego wacuruje ibisheke ahantu mu kadasobwe kamembe ntiyego ti Yesu we atuzi ko narinde kugira ngo si wowe ntiwaya ni ngewe arambwira ati none se wamenye ikubona nta kumenye neza ati nta muntu uzo witwa tuyizere wacuruzaga inkoko wajyaga nyuraho wacuruzaga ibisheke murebye isuri hitizani we muri tuyi ati ndi tuyi wangu yo arambwiye ati rwose Boniface we wabaye iki koko wabaye iki naratunguranye yubwira abantu ko atunguranye kwambara neza ni ugutungurana gutwara imodoka ni ugutungurana kuyobora ni ugutungurana gusenga ni ugutungurana Yesu bamuragira ngo ninjye gusa. Biro mwicaranye ngo nawe waratunguranye Yesu uko basaga. Wabimumbwiriye? Wamumbwiriye? Ntabwo ari uko wambaraga. Oya! Ntabwo ari uko wasaga. Waratunguranye. Uyu mugi waratunguranye. Mwiri torero waratunguranye. Muri korali waratunguranye. Muri karitsiye waratunguranye. Mu rubyaro waratunguranye. Mu kazi waratunguranye. Haleluya! Umuntu Imana ifiteho umugambi aratungurana. Agira ate? Mishuro ikintu gikomeye. Ari abantu uyu mwaka
umumotari washira agiye gutungurana igihe umaze ubisengera sinkize ariko uyu mwaka utari washira bwira umwicaranye ngutungurane uyu mwaka utari washira uyu mwaka utari washira utungurane mu kazi uyu mwaka utari washira utungurane muri karitsiye uyu mwaka utari washira utungurane muri famiye uyu mwaka utari washira utungurane utungurane birashoboka birashoboka imbere y'Imana birashoboka uyu mwaka wabona akazi karuta ko warusangaho uyu mwaka watura hatandukanye naho warutuye uyu mwaka wakambara birenze uko wambaye umwaka ushize uyu mwaka wagira abashyitsi wawe bagusura ndakwifuriza gutungurana mu izina rya Yesu muntu Imana ifiteho umugambi aratungurana Wajya rutungurane bitorero wajya rutungurane tera haleluya tera haleluya tera haleluya tera haleluya uko kubohoka Imana ikorera mu kukubohoka n'icyo kirere wumva kimeze gityo Imana ikorera mu icyo kirere mujye mworoha ubwo harimo abantu bari gukira nujya wumva ikirere kijemo gutigita kumeze gutyo hari imigozi biri gucagagurika hari ibintu biba biri kuba ndumva hari ibintu biri kuba mu iteraniro ndumva hari imigozi iri micagagurika ndumva hari ibitangaza biri kuba ndumva Imana igenda genda mu iteraniro ndumva gukora ku Imana mu iteraniro dutere haleluya aratungurana none Imana ifiteho umugambi amen none Imana ifiteho umugambi aratungurana amen cyakane kirango umuntu Imana ifiteho umugambi ahishwa nayo ahishwa nayo umuntu Imana ifiteho umugambi ahishwa irabahishe nguyu mujyi wa Kigali Imana irabahishe iraduhishe itaguhishe warakozwe n'isoni itaguhishe wabara guhitanye mbega baguhigaga mbega amarozi mbega bajura mbega ishari ariko Imana iraduhisha yongera iguhishe iguhishanye n'abana bawe iguhishanye n'umutware wawe iguhishanye n'abuzukuru bawe Imana yongera iguhishe abantu Imana ifiteho umugambi irabahi irabahisha ariko Imana irahisha igira ite ese namwe irabahisha ariko mu uyu mujyi Imana yaraduhisha Imana ikaguhisha mu uyu mujyi ry'ubusa ariko ubundi buriya muteye ubwoba niki Kuno kutagura umufuka w'umuceri ko bagura umufuka kagura n'usu mwese nti muryo umuceri iyo bintu murimo ni ibiki ko Imana iduhisha kababwira ijambo rikomeye Imana niguhisha uzirinde kwihishura sa n'umuntu utarize birwa witeza abantu ngo nuko ringo kumbona ngo sinize ko Imana yaguhishe mu ishusho y'abantu bize ibyo bigambo bo bijyana he wakureba yabona umuntu ukodesha ahubwo wirwa witeza abantu wihishura Imana ni guhisha uzirinde kwishu kandi Imana ni umuhanga mu guhisha uziko hari abantu hisha mu myambaro ikakwambika ikibubu nk'iki ngiki kandi utarasa n'amaguru sibyo ko wemenye utagenda n'amaguru ikaguhisha mu gikanzu komeza ibampishiraho ngaho ayi nabihisha mu biro abantu Imana hisha mu biro sha kagutera ibiro kagira ngo urya mayoneze kandi urya ibintu by'ibwija n'ibitoryi bira ariko Imana irahisha mwakagira Imana haleluya habana Imana ihisha mu mubyibuho rwose nta mushahara nta konte kagutera ikirungo kabisa uzirinde kwishu harya Imana iguhisha mu biro umuntu wese ushaka gucuruza akaza kuguza amafaranga kandi ko mbona ntacyo yamaza yo wikiteza abantu aja kugana Imana yaguhisha mu bukire wimubwira ngo ntayo ubwira uti mfite ibindi ndi gutegura aho kwirirwa umubwira ngo n'umubyibuho ubona gusa kuburira ngo nta n'ikintu ngira Imana yaguhisha ahantu ugomba kwirinda kwihishura nimuvuge ngo amen umuntu Imana ifiteho umugambi ahishwa akamura kumvise hari abantu Imana ihishe mu uyu mujyi gusa abanyamujyi mwe muri n'abahatari mwemerera Imana ibahishe
yemerera imana ibahishe ikiteza abantu kuko umugi ni umugi uriya n'ibyaha byo mu mugi n'ibinyamugi nabibwiye abantu n'inzara yo mu mugi n'inyamugi inzara yo mu mugi ntago ishobora kurya kugira ngo ushake ibijumba oya isosiso isambusa y'inyama inzara yo mu mugi mube maso imana ikomeze ibahishe mutaza kwihishura umuntu imana ifite umugambi ahishwa iramuhisha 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 icya gatanu usa n'injye njyenyine tunze ntabwo ari ukuzi gukora cyane ntabwo ari ugukorera menshi ni imana igutunze mu uyu mugi hari abo bifite bananiwe kubirya ayayayayayaya imana ikagutunga bana bawe bakarya nawe ubwawe ukarya wareba n'umushahara ukabona ntibikunda warajye muvuga imana ngo yaguhaburiye ngo abisirayeli ngo mu butayu ngo baryango imyaka 40 ngo badahinga batagira bate ubusuri ingahe aho wahereye urya urahinga si imana igutunze umuntu wese imana ifiteho umugambi atungwa nayo wikirwa wicira inzira witeka imitwe izagutunga muri korona yaradutunze ntabwo mubizi ntabwo muzi muri korona ukuntu imana yadutunze kandi mureke mbabwire wenda ngewe ibyo ni ibyanjye namwe mufite ibyanyu ariko agasura muri kombonana kavuye muri korona niba hari ahantu nariye neza muri korona ariko muri korona narariye neza ariko muzika imana itangaje muri korona imana yaradutunze nabonye imana igaburira abantu bona abantu bajya guhaha bagenda bakurura utugari batarigeze badukurura ariko imana ese gutunga abantu igufiteho umugambi utungwa nayo ukomeze muyigirira icyizere yabanye nawe muri ya myaka nubira cyari ntaho yagiye izakomeza igutunge kugira ngo yiheshe icyubahiro narimo ndavuga mu mugambi w'Imana ntuyoba kubavuganye n'Imana umuntu wese wavuganye n'Imana atungwa nayo icyanyuma cya gatandatu kiranga umuntu Imana ifiteho umugambi akamukumve mukandike mugashayaringe mugashyira ahantu umuntu wese Imana ifiteho umugambi asimbuka impfu nyinshi umuntu Imana ifiteho umugambi asimbuka impfu nyinshi umwikirize buriya yabyibutse yabyibutse buriya yabyibutse yabyibutse ndagira ngo mbatangarize ko impamvu uriya rutaguhitanye hari ibyo kiri gukora Imana igufiteho umugambi hagaruka abarozi batari bahari hagaruka abapfumu batari bahari hagaruka impanuka zitari zihari impamvu uriya rupfu warusimbutse hari ibyo Imana ishaka kugukoresha wese Imana ifiteho umugambi asimbuka ipfu zingana iki uzajya ubibona biraza amaso yawe arayibona abahanuzi barabihanura nawe ubwawe urabirota kubera iki udapfa uri mu mugambi w'Imana hari ibyo Imana izagukoresha narimo ndavuga mu mugambi w'Imana ntuyo bakubavuganye n'Imana umuntu uziko yavuganye n'Imana akaba ari mu iriteraniro ube nk'abakuki abakuki ravuze ngo nzahagarara ku munara ndindire tegereze ibyo Imana yavuganye nanjye kwizabisoza kubera kwitabeshya nagira umunyemerere dusenge hari umuntu uri mu iriteraniro umaze igihe yibaza ngo birashoboka ko umuntu yabaho mu buzima bigakunda none se igisubizo yabaho none se nturiho ngo umuntu yaba mu uyu mugi watagira se watagira umugabo ngo ari impfubyi akaba hadasambana bigakunda birakunda barahari hari byitegererezo nagira ngo dusengane n'umuntu uri mu iriteraniro ukeneye kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza cyangwa umuntu uri mu iriteraniro waba yaraguye agasubira inyuma abwira Imana ngo maze kumva ko umuntu uri mu mugambi wawe Imana iramuhisha Imana iramutunga Imana iramugaburira Imana iramwambika yewe aranatungurana yewe asimbuka n'impfu nyinshi wagiye wiringira abantu wagiye uhanga abantu amaso ariko ntacyo byakugejejeho hari umugabo twaje kukubwira uhindura ubuzima uhindura amateka